Akimana Ernestine ni umuturage w'umurenge wa Bumbogo wa Karere ka Gasabo. Tumusanze akorakora amamera ye yanitse ku zuba, aritegura kuyashesha ngo yengemo ikigage azasangira n'abo mu muryango we ubwo azaba yizihiza umunsi mukuru w'umuganura. Aravuga uko umuganura wuzi uko azawizihiza n'icyo azitwararika. Ubundi umuganura na kera ni umuco. Na kera wabagaho bakaganura ku byo bejeje nk'amasaka nk'aya ngaya cyangwa ibishyimbo amadegede imyumbati bakaganira ku byo bazageraho umwaka utaha. Muganura rero mbona ari mu rugo rwanjye nzajya nkukorera mu rugo rwanjye kubera ko gusangira n'abandi bitemewe. Abatuye mu yindi midugudu ngo nabo bamenye ko hateye icyorezo cya COVID-19 ariko ngo bazitwararika mu busabane bazagirana n'imiryango yabo. Twishyiraga hamwe tukagira yenda nk'amafaranga dutanga tukayohereza ku kagari, akagari nako kakaba kayohereza ku murenge, noneho umurenge ugatumira abaturage ba hano mu midugudu igize umurenge wa Bumbogo, tugahurira hamwe twamara kuganira tugasabana. Ubwo icyorezo cyaje rero dusabwa twese kuguma mu ngo zacu, ariko uko tuzabigenza tuzakomeza dusangire n'imiryango yacu uko bisanzwe biri, nta mitumirano ihari. Abana baganuzaga abana babo, ababyeyi babo. Iyo wahingaga amasaka kera ntago waryaga udahaye ababyeyi. Muri korona abantu ntibegerana, muri korona abantu ntibasabana. Ubwo ngubwo n'ufite umubyeyi ni ukubigira gutyo, nyine akagendaga akamuhereza akagaruka, ntibazicara hasi ngo baganire nk'uko byari bisanzwe. Abo mu rugo nyine tuzasangira umuganura, kandi nubwo nyine bazaba badasangira ariko turabizi kubaho, ubwo tuzawizihiza gutyo. Umuganura ni umuhango ufite inkomoko mu mateka yo hambere mu Rwanda, ndetse impuguke mu mateka zemeza ko imigenzo yawo yatangiranye n'ingoma ya Gihanga ngoma ijana cyangwa Gihanga cyahanze u Rwanda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco Nsanzabaganwa Modeste avuga ko umuganura watangizwaga n'umwami ugamije gusabana no gusuzuma ibyagezweho. Umwami niwe watangiraga akagaragaza ibimenyetso bikomeye cyane ko yubashye abantu be, kandi agiye kubaha ubutumwa bukomeye, agiye gutangiza n'igikorwa cyo gusabana. Ubundi hari ibintu byinshi yakoraga, yacaga bugufi. Ubundi abaturage nibo bapfukamira umwami, ariko ku muganura utangiza umuganura umwami yarapfukamaga, apfukamiye u Rwanda n'Abanyarwanda, bigaragaza icyubahiro n'urukundo bafitiye. Noneho mugafata akanya ko gusuzuma ibyo mwagezeho, mukareba n'impamvu yabyo, mukareba niba byaragenze neza mukabyishimira, byageze nabi mukareba impamvu, mugafata n'ingamba zo kugira ngo bizagende neza kurushaho. Mu gihe u Rwanda ruhanganye n'icyorezo cya COVID-19, umuganura uzizihizwa, ariko ubusabane bwo buzahindura isura kubera kwirinda icyo cyorezo. Bizakorwa biciye mu butumwa abantu bazajya batanga, abayobozi bazajya batanga, abandi bantu bafite ubunararibonye bazajya batanga, bikijwe ku maradiyo, ku mateleviziyo, ariko mu miryango bo bemerewe kwizihiza umuganura wo gusabana nk'uko bari basanzwe babikora, kuko bo n'ubundi bemerewe kuba hamwe mu muryango. Ni ukuba hamwe kuko muba mu nzu imwe, ariko nanone mwubahiriza y'amabwiriza duhabwa kugira ngo twirinde. Umuganura w'uyu mwaka wa 2020 uzizihizwa tariki ya 7 Kanama, hagendewe ku nsanganyamatsiko igira iti umuganura isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira. Minisiteri y'urubyiruko n'umuco ifatanyije n'inteko nyarwanda y'ururimi n'umuco itangaza ko mu cyumweru gitangira kuri uyu wa mbere hazabaho ibiganiro ku ntego zo kwizihiza umunsi mukuru w'umuganura, ariko hanibutswa ko ibirori bizahuza abantu benshi bitemewe, abanyarwanda bagashishikarizwa kuzirikana kuganuza abatarageze ku musaruro mwiza. John Bicamumpaka, Televiziyo Rwanda, i Kigali.